Haleluya, Yesu ashimwe. Amena. Amena. Twongeye gushima Imana twongeye kuduha uno mwanya kugira ngo twongere twige ijambo ry'Imana nk'uko Imana yabitwemereye irabidushoboza. Uno munsi twasubira mu nyigisho, turakomeza kwiga inyigisho za Bibiliya, aho twatangiye inyigisho za Bibiliya, ariko uno munsi turangije ukwezi dutangiye gahunda. Niyo mpamvu nagira ngo se nkongera uhina muri makeya ibintu twize muri uku kwezi kose n'ahantu tugeze, kugira ngo tubyumve neza, dusobanukirwe n'aho tuva n'aho tujya, dusobanukirwe n'ijambo ry'Imana turimo kwiga. Bene data, bavuze ko turi mu bihe bya nyuma, ibihe bikomeye. Turi abasirikare b'urugamba rwa nyuma, turi abasirikare barwana, aba bakozi ba nyuma. Bibiliya ivuga ngo abakozi ba 11 baza batangiye gutanga umusada kugira ngo umurimo ukorwe. Natwe rero niyo mpamvu Imana yaduhamagaye nk'abasirikare ba nyuma kugira ngo tuze gukora umurimo wayo, ariko ntabwo twashobora kuwukora tudashoboye gusobanukirwa n'ijambo ryayo, ubwo ijambo ryayo niryo ridufasha reka gukomeza. Ni muri urwego rero twatangiye tuvuga tuti inyigisho za Bibiliya, twiga ikintu cya mbere. Twize igice cya mbere, chapitre ya mbere ariyo twize muri uku kwezi kwa mbere, ni chapitre ijyanye n'icyo bita itangiriro, iremwa ry'isi, uko ibintu byose byaremwe ku isi. Iyi chapitre irimo ibice 10, nibyo tugiye kuvuga hano mu magambo makeya twihuta kugira ngo tubisobanukirwe, tubimenye, Imana idufashe tunabyumve. Ngo mbere yuko ibintu byose bibaho, Imana yari iriho, niyo yaremye ibintu byose biri mu isi no mu ijuru, ibigaragara n'ibitagaragara. Ntigira itangiriro, ntigira n'iherezo, niyo ibanziriza ibintu byose, kandi ibintu byose byabayeho kubera yo. Muri Yohana 1:1 kugera ku 3, Abakolosayi 1:16 kugera ku 17. Kugira ngo dusobanukirwe neza n'itangiriro rya byose, ni byiza ko tubanza tugasobanukirwa n'ibi. Imana ni iki? Hano turiga ibintu 10, turasobanukirwa mbere Imana ni iki, dusobanukirwe Yesu ninde, dusobanukirwa Umwuka Wera ni iki, tugende dusobanukirwa. Ngo ijambo ry'Imana rero hano riragenda ritwereka Imana icyo ari cyo. Ni isumba byose, yabayeho, iriho, izabaho. Ibyanditswe bitwereka neza ko Imana ibaho, kandi niyo yaremye ibintu byose, kandi ni igisubizo cy'abayishaka. Abaheburayo 11:6. Umuntu utemera ko Imana ibaho, Bibiliya imwita umupfapfa. Muri Zaburi ya 14 ku murongo wa mbere, umwanditsi w'iyo Zaburi aravuga ati, umupfapfa ajya yibwira ati nta Mana iriho. Buri muntu wese utekereza neza agomba kwemera ko Imana ibaho, ahereye ku byo yaremye byose bigaragara. Ijuru rivuga icyubahiro cy'Imana, isanzure ryerekana imirimo y'intoki zayo. Muri Zaburi 19 ku murongo wa 2, niyo yaremye ijuru n'isi. Itangiriro 1:1. Kamere y'Imana ni ihoraho, ntigira itangiriro, ntigira iherezo. Si umwana, si umusaza, niyo mwami w'ibisekuruza, niwe sekuru w'ibihe. Nta na rimwe ijya irwara kandi ntipfa. Zaburi ya 90 ku murongo wa 2, Zaburi 102 ku murongo wa 27 kugera ku 28. Daniyeli igice cya 7:9 na Daniyeli 9:22. Timoteyo wa mbere 1:17. Umubare w'imyaka ye ntibarika, ariyo Yobu 36:26. Ntihinduka. Imana ntihinduka mu magambo no mu bikorwa ndetse no mu masezerano yayo. Uko yari ejo niko iri, ni nako izahoraho. Kubara 23:19, Samweli wa mbere 15:29, Maraki 3:6, Abaheburayo 13:8. Iba ihari buri gihe ariko itagaragara, cyo bita omnipresent, kuko ni inyembaraga muri wa byose. Kubw'ububasha bwayo ibyaremwe byose byabayeho, nta kitayishobokera mu busa. Ihamagara ibintu bitariho nkaho biriho bikabaho. Abaroma 4:17. Bibiliya iravuga
iravuga ngo nzi yuko ushobora byose kandi nta kirogoya imigambi yawe. Yobu 42:2 ifite ubushobozi bwo kurema itangiriro rimwe. Ifite ubushobozi mu ijambo ryayo, uko ijambo ryayo rirarema itangiriro 1:3, Zaburi 33:9. Ifite ubushobozi mu mwuka wayo, ingabo z'ijuru zose zaremwe n'umwuka wayo, Zaburi 33:6. Umuntu ahimba ibintu ahereye ku bikoresho bisanzwe biriho byaremwe n'Imana, ariko Imana yo irema ibintu ihereye ku bitariho. Byose birashoboka ku Mana, nta na kimwe gitangaza Imana. Itangiriro 18:14, Matayo 19:26, Luka 1:37. Imana ibera hose icyarimwe. Zaburi ya 139:18 ngo nabibara biruta umusenyi ubwinshi. Iyo nkangutse turacyari kumwe. Ku murongo wa 7 n'uwacu kugera ku wa 11 haravuga ngo ndahungira umwuka wawe he, ndahungira mu maso hawe he, nazamuka nkajya mu ijuru uri nazamuka nkajya mu ijuru uriyo, nasasa uburiri bwanjye ikuzimu uriyo, nakwenda amababa y'umuseke ngatura ku musenyi w'inyanja, aho naho ukuboko kwawe kwahanshorera. Amen. Haleluya. Imana yacu ni Imana ikomeye, iba mu kirere, iba mu kwizera. Muri Zaburi 139:12, il n'y a point de ténèbres devant Dieu, nta mwijima uba imbere yayo. Il est à la fois aux cieux et sur la terre, kandi iba igihe cyose mu ijuru no mu isi, kandi ku isaha iyo ari yose. Il observe et il contrôle toutes choses au même moment. Ireba byose kandi ikabikontorora ku gihe cyayo. Imana yacu bene data irakomeye. Iyo tugenda dusoma hano ngo l'homme ne peut sonder son intelligence, muri Yesaya 40:28, nta muntu ushobora kugenzura ibitekerezo byayo. Ngo mais lui sonde l'homme et connaît ses pensées, ariko yo igenzura umuntu mu bitekerezo bye, ikabizi ibyo atekereza. Mu Ngoma za mbere 28:9 na Zaburi ya 94:11, il révèle ce qui est profond et caché, il connaît ce qui est dans les ténèbres et la lumière demeure avec lui. Ireba ibiri mu bwihisho kandi izi ikiri mu mwijima wicura buriri, kandi urumuri ruhora muri yo. Iyi ni Daniel 2:22. Moi, c'est navuga iki? Que dirais-je à l'égard de Dieu? Je dirais comme l'ami de Job. On a vraiment inshuti ya Job. Dieu est grand, mais sa grandeur nous échappe. Imana ni ngari kandi ubugari bwayo buraturenga. Muri yo 36:26. Imana yacu bene data ni iyera, irejejwe, ni saint. Mu Kuva 15:1, Samuel wa mbere 2:2, Yesaya 6:3, Petero wa mbere 1:16. Imana yacu ni urukundo. Yohana wa mbere 4:7 kugera kuri 16. Yohana 3:16, Yohana wa mbere 3:16. Imana yacu niyo kwizerwa, iri fidèle. Abakorino ba mbere 1:9, Timoteyo wa 2:13, Uteya kwa 2:7 na 32:4. Notre Dieu est miséricordieux. Imana yacu ni nyembabazi. Zaburi ya 86:15, Zaburi 103:8, Uteya kwa 2:4-31, Kuva 34:6. Imana yacu iraturwanira, ni compatissant. Zaburi 116:5. Imana yacu ni juste. Imana yacu iratunganye rwose.
zaburi 116:5. Imana yacu iradufuhira bene data, ni kuva 25. Imana yacu ntigaragara, Timoteyo wa mbere 1:17. Imana yacu iratunganye, parfait, Matayo 5:48. Imana yacu ntacyo wayigeranya nayo, kuva 9:14. Imana yacu ntabwo ihabwa ruswa, Abaroma 1:23. Imana yacu ni nziza bene data, ni zaburi ya 25:8. Imana yacu ni umuriro waka udakongoka, Abaheburayo 12:29. Imana yacu ni umubyeyi, zaburi ya 68:6. Imana yacu ni umwuka, Yohana 4:23. Haleluya. Yesu niho tugezeho. Tumaze kuvuga ku Mana bene data, nkuko twumvisha Imana uko imeze, twize kuri Yesu. Tuvuge Yesu uko ari, tuvuga uko Yesu nk'Imana, tumuvuga nk'umuntu, tumuvuga nk'umuntu wabanye hagati yacu. Ngo Jésus-Christ est Dieu, la deuxième personne de la Trinité. Yesu Kristo ni Imana, akaba uwa kabiri mu butatu butagatifu. Jésus-Christ est égal à Dieu. Yesu angana n'Imana. Il a existé en forme de Dieu. Yabayeho mu ishusho y'Imana. Abafilipi 2:6. Yesaya 9:5. Yohana 14:7-10. Yesaya 9:5 avuga ngo nuko umwana yatuvukiye ngo azitwa umutware w'isumba byose. Emmanuel, Imana iri kumwe natwe. Imana yaje kubana natwe, niko Yesu yiswe. Il vit éternellement. Yesu ko yarari niko ari, ni nako azahora. Abaheburayo 13:8. Il est sans commencement ni fin de jour. Ntagira itangiriro, ntagira n'iherezo. Abaheburayo 7:3. Il est alpha et oméga, celui qui était et qui vient, le tout puissant. Niwe alpha akaba na omega, kandi niwe ushobora byose. Ibyahishuwe Yohana 1:8. Il existe avant la création. Yabayeho mbere uko isi ibaho. Migani 8:22-31. Il était avant Abraham. Yabayeho mbere uko Abraham abaho. Yohana 8:58. Toutes choses ont été créées par lui. Byose byaremwe nawe. Il est la parole, ni ijambo ry'Imana. La parole est Jésus, et Jésus est Dieu. Ijambo ry'Imana ni Yesu, kandi Yesu Kristo ni Imana. Yohana 1:1-3. Abakolosayi 1:15-17. Mumbare ndimo kwihuta kugira ngo bino bintu kuko twabiciyemo, ariko tubigumane, tunabyumve, bigendane natwe, binatubemo. Il s'est fait une personne pour racheter l'humanité. Yigeze umuntu kugira ngo acungure isi. Dieu lui a formé un corps humain qu'il a porté pendant 33 ans sur la terre afin de l'identifier à l'homme pour le délivrer de l'emprise de Satan et le secourir au moment difficile. Imana yamuhaye umubiri avukamo, imwishushanya nk'umuntu kugira ngo ashobore gucungura abantu abegereye, kugira ngo ashobore kurwanya wa mubi Satani wihinduye mu ishusho y'umuntu aje kurwanya umuntu. Abafilipi 2:6-8. Abaheburayo 2:14-18. Abaheburayo 10:5. Il nous a réconciliés avec Dieu. Yatwunze n'Imana bene data. Il est le médiateur entre l'homme et Dieu. Niwe muhuza hagati y'Imana n'abantu. Car il est l'homme 100% et il est en même temps Dieu 100%. Abakorino 2:5-18-19. N'umuntu 100%, akaba n'Imana 100%. Timoteyo wa mbere 2:5-6. Haleluya. Il devrait naître dans une postérité d'une femme qui écrasera la tête du serpent. Yagombaga kuvuka mu rubyaro rw'abazamenagura umutwe w'inzoka. Itangiriro 3:15. Dans la nation d'Israël, kandi mu gihugu cya Israeli, mu kubara 24:17-19. Dans la tribu de Juda, kandi agomba kuvukira mu muryango wa Yuda, nk'uko biri muri Itangiriro 49:10. Dans la famille de Jésus, père de David, mu muryango
umuryango wa Jesse ise wa Dawidi muri Yesaya 11:1, Luka 1:32, kandi akavukira mu mudugudu w'i Betelehemu muri Mika 5:1, Luka 2:4-7, kandi akavukira mu mwari. Uwo mwari bigaragara muri Yesaya 7:14, Matayo 1:18-25. kandi uwo mwana yagomba gukurikiza umuhango wa Isiraheli, niyo mpamvu bamukebye ku munsi wa 8. Ibyo turabisanga muri Luka 2:21. Yesu Kristo nk'uko umuryango w'Abanyayisiraheli wari umeze, yasuye urusengero afite imyaka 12 muri Luka 2:41-50. hagati y'imyaka 12 na 30 Yesu yabayeho imyaka icecetse, ariko muri iyo myaka ikigaragara nuko yafashaga umuryango we Yosefu na mama we. Ibitaro bisanga muri Mariko 6:3. ariko ahangaha icyo nakubwiraho, iyi myaka Yesu yamaze acecetse ni imyaka 17, imeze nk'imyaka 400 yabayeho hagati y'isezerano rya kera n'irishya. ngo habayeho igihe cyo guceceka, habaho igihe cy'icuraburindi, kubera ko isezerano rya kera ryari ritandukanye n'irishya. na hano rero Yesu yabaye nk'uceceka, arabura. yatangiye ministeri ye afite imyaka 30, Luka 3:23. yahisemo intumwa ze mu gihe cy'imyaka 3, kandi Yesu yabambwe ku munsi wa 3. amaze kubambwa ku munsi wa 3 arazuka. ibi tubisanga mu Byakozwe n'Intumwa 2:31-32. nyuma yo kuzuka kwe yagendanye n'intumwa iminsi 40. nyuma ajyanwa mu ijuru, yicara iburyo bwa Data. muri mu Byakozwe n'Intumwa 1:1-3, 7:55-56, 2:33, Petero wa mbere 3:23. Yesu azagaruka bene Data mu cyubahiro cye nk'uko yabivuze, nk'uko ibyanditswe bivuga mu Byakozwe n'Intumwa 1:10-11. bene Data, Yesu ni Imana. Yesu yabanye n'Imana. ijambo ry'Imana ratubwira muri Yohana 1:1 ngo mbere na mbere ngo hariho jambo, ngo kandi uwo jambo yabanye n'Imana, ngo kandi uwo jambo yari Imana, ngo kandi nta na kimwe cyaremwe kitaremwe nawe. Yesu aravuga muri Yohana 14 guhera ku murongo wa 12 ngo bene Data, ngo nimugire icyo musaba ngo mu izina ryanjye, ngo nzagikora kugira ngo Data ahabwe icyubahiro. intumwa ziramubaza ngo twereke Data. aravuga ngo Simoni, ntabwo ni gute wavuga ngo ntabwo urabona Data kandi njyewe mpari? ngo Data ari muri njye, ngo kandi nanjye ndi muri Data, ngo turumwe. bene Data, Yesu babana bavuga ngo si Imana, b'Abayisilamu bavuga ngo Yesu ntabwo ari Imana, ngo Imana ntibyarwa, ariko bagomba gusobanukirwa na kino kintu ko Yesu ari Imana kandi yabayeho. muri Yohana 17 Yesu abivuga neza uhereye ku murongo wa 3 ukamenya ngo Data ngabo wampaye, ngo ngaba ndabakuzaniye, ngo ndagira ngo ngiye kugenda, ngo ntabwo ari ab'isi nk'uko nanjye ntari uw'isi. bene Data, tugomba gusobanukirwa na Yesu cyari uwo ari we n'icyamuzanye. hanyuma hano tujya kuguha n'Umwuka Wera. twaganiriyeho nawe Umwuka Wera, na hano ndamuvuga nihuta kubera ko twamuganiriyeho muri uku kwezi kose kugira ngo dusobanukirwe n'ibyanditswe. kuko ndimo kugerageza guhina iri somo kugira ngo dukomeze, kuko tuzatangira ikindi gice cya kabiri. cyari igice cya mbere kivuga ku itangiriro rya byose. igice cya kabiri tuzavuga ku itorero ry'Imana n'igice cy'Imana. hano Umwuka Wera ariwo le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit est la 3e personne de la Sainte Trinité. Umwuka Wera ndetse ni Imana ku buryo bwa gatatu muri bwa butatu butagatifu. Umwuka Wera agaragara mu bikorwa. kandi Umwuka Wera ngo au moment où la terre était informe, mu gihe isi yari iri mu mwijima, ijambo ry'Imana riratubwiye mu Itangiriro 1:2 ngo Umwuka w'Uwiteka ngo yagendagendaga ahantu hose. Le Saint-Esprit travaillait dans l'Ancien Testament avec limite d'une manière sporadique. Umwuka Wera mu gihe cy'isezerano rya kera yarakoraga cyane ariko mu bwihisho. ibyo tubibona
mu kubara 11, 17 na 25. Mais dans le Nouveau Testament, après l'ascension de Jésus-Christ, il est descendu pour travailler dans l'église de Jésus-Christ. Ariko Yesu Kristo amaze kugenda yasize amuhaye noneho kugaragara mu itorero kugira ngo arishyire ku murongo, aryorganize, arishobore. Bene data, umwuka wera arakora cyane. Ngo quand on parle de l'esprit, beaucoup de gens ont tendance à confondre le Saint-Esprit avec le vent. Ngo iyo tuvuze umwuka wera, abantu benshi cyane bashaka kwitiranya umwuka wera n'umuyaga. Ariko ijambo ry'Imana yatubwiye ngo le Saint-Esprit est une personne parce qu'il possède toutes les qualités d'une personne. Umwuka wera ni navuga ngo nawe ni umuntu wa gatatu, ni Imana ya gatatu, ifite ibintu byose bigaragara ko iriho. Ifite ubwenge, l'intellect, l'émotion, igira amarangamutima, la connaissance, umwuka wera agira ubumenyi, agira ibikorwa, l'action. Umwuka wera aragenzura, il sonde même le profondeur de Dieu. Umwuka wera aragenzura mbeka no gucukumbura mu ndiba y'umutima w'Imana. Abakorino ba mbere 2:10. Umwuka wera rero nanone ahantu tumuona mu byahishuwe 2:7, tubona ukuntu umwuka wera avuga ngo uzanesha wese azakura. Ariko ufite amatwi yumve ibyo umwuka abwira itorero. Umwuka wera aratwingingira bene data. Abaroma 8:26-27. Umwuka wera nawe akorana n'Imana yacu, n'Imana. Bagalatiya 4:6. Umwuka wera aduha ubuhamya kandi akaduhumuriza. Yohana 15:26. Umwuka wera aratwigisha. Yohana 14:26. Umwuka wera aratuyobora kandi akatwereka inzira y'ukuri. Yohana 16:13. Abaroma 8:14. Ibyakozwe n'intumwa 16:6 kugera kuri 7. Umwuka wera atwerekera inzira. Il oriente le ministère. Ayobora impano za buri muntu wese akazereka inzira. Ibyakozwe n'intumwa 13:2. Byakozwe n'intumwa 20:28. Umwuka wera akorana natwe kandi akumvikana natwe uburyo Imana yashize muri twebwe ikora neza. Ibyakozwe n'intumwa 15:28. Umwuka wera arababara, agira impuhwe, arababara. Abefeso 4:3. Umwuka wera atanga impano zitandukanye. Abakorino ba mbere 12:4 kugera kuri 11. Umwuka wera afite urukundo. Abaroma 15:30. Le Saint-Esprit gage pour la rédemption de notre héritage de ce que Dieu s'est acquis. Umwuka wera agerageza kudushyira hamwe kugira ngo aducungure, dusubirane kuri za mpano Imana yaduteguriye kuva mbere. Abefeso 1:14. Umwuka wera bene data, umwuka wera ari mu ishusho nyinshi cyane. Ari mu ishusho igaragara nk'aho ari amazi. Muri Yohana 3:5. Yohana 7:38 kugera kuri 38. Umwuka wera ni umuriro, agaragara nk'umuriro. Matayo 3:11. Umwuka wera hari igihe agaragara nk'umuyaga. Yohana 3:8. Umwuka wera agaragara nanone mu mavuta. Ariya mavuta dusigira abarwayi, dusiga abantu iyo abantu bagiye gusengerwa. Muri Zaburi ya 45:8. Umwuka wera hari igihe aza nk'imvura, hari igihe aza nk'umurabyo. Tubibona nanone muri Zaburi ya 72:6. Umwuka wera ashobora kuza nk'inuma. Matayo 3:16. Umwuka wera hari igihe aza nko mu ijambo, akaza nko mu ijambo. Muri Yesaya 30:21 na 66:6. Matayo 10:20. Umwuka wera hari igihe aza nk'ikimenyetso. Haleluya. Abefeso 1:13 kugera kuri 14. 4:30. Abakorino ba 2:22. Bene data, umwuka wera ni gutya akora.
umwuka wera nawe ni imana, umwuka wera arahindura, kandi bibiliya yatubwira ngo muzirinde kumurakaza kuko we ntabwo ajya ababarira. Noneho ikindi kintu tugomba kwiga hano cya kane ni ukwiga ubwo butatu butagatifu, trinite. Ubutatu butagatifu bene data ni ikintu kigaragaza ko imana yacu ari imwe, ariko yigaragaza mu buryo butatu. Narabibabwiye ubushize, narababwira nti nk'umuntu iyo afite nk'igi, iyo utararimena ngo urifungure ubona kiriya kinyuma ukabona igi ni rimwe. Iyo ufite avoka ubona avoka ari imwe, ariko iyo umaze gusatura avoka ugafungura usanga igizwe n'uruhu rw'inyuma, igizwe na birya byo hagati biribwa n'urubuto rwo hagati. Igi nayo usanga rigizwe na kiriya gihu cy'inyuma, umweru w'igi n'umuhondo w'igi. Ibyo ni ibintu bitatu ubona ari uko bifunguye. Bene data, ubutatu butagatifu nabwo bwagerageje kwigaragaza mu buryo bukora. Muri ubwo butatu butagatifu harimo Imana Data, hakabamo Imana Umwana, hakabamo Imana Umwuka Wera. Imana Data yitwa Jehova, Imana Umwana ikitwa Yesu Kristo, naho Imana Umwuka Wera akitwa Umwuka Wera. Bene data, abantu ntabwo bajya bashobora kubitandukanya, ariko ndagira ngo tubyumve bene data. Nk'uko umuntu agizwe n'ibintu bitatu, umuntu agizwe n'ikintu cya mbere, agizwe n'umuntu uyu mubiri w'inyuma, akagirwa n'umuntu nk'ubwenge, akagirwa n'umuntu nk'umwuka. Ibi bice byose uko ari biri mu muntu umwe, ntabwo kimwe cyitandukanya, ariko bifite akazi gatandukanye bene data. Ubwenge buratekereza, bwamara gutekereza bukarema ibintu mu bwenge, bugahereza umwuka, uko umwuka ugahita ukora. Nako biba byahereye mu mwuka. Umwuka mbare gato bisobanuye neza, umwuka niwe ujya gutyo ukarema ikintu ugahita ushyira mu bitekerezo, ibitekerezo bigahita bishyikiriza umubiri, umubiri ugakora. Rero n'Imana yacu, Imana Data ariwe Jehova ni nk'ubwenge, ni nk'umwuka, ararema, niwe leader, yarangiza agasohora mu bwenge, ubwenge bugasohora ijambo ariryo Yesu Kristo. Yarangiza Yesu Kristo yavuga, umwuka wera agahita azenguruka ku isi, ahita yoriyanta, arema, akora byose uko ijambo ryasohotse rikora. Niko rero natwe tumeze bene data, tugomba gusobanukirwa n'ibi bintu, tukamenya umuntu ntakagushuke ngo Imana ntibyarwa ngo Yesu si Imana. Ugomba kubimenya neza mwene data, kuko tugeze igihe tugiye kurwana n'imbaraga z'imyuka y'abantu batemera Imana, badashaka no kuyemera. Ariko ahangaha tuzagenda tubisobanura ngo pendant la création de l'homme, l'écriture utilise le mot au pluriel, Genèse 1:26. Mu itangiriro ahantu ho hambere uhita tubona ubutatu butagatifu, ijambo ry'Imana rikoresha mu itangiriro 1:26 ngo tureme umuntu mu ishusho yacu. Twajya mu itangiriro 18 rimwe kujya kuri kabiri ngo l'Éternel lui apparut dans les chaînes de Mamré, il leva les yeux et regarda, et voici 3 hommes étaient debout près de lui. Nuko ngo Imana igaragara iri mu, reka tuse nk'abayisoma neza mu Kinyarwanda kugira ngo umuntu ayumve neza. Itangiriro itangiriro 18 rimwe kugera kuri kabiri. Uwiteka abonekera Aburahamu kuri bya biti byitwa imyelayo bya Mamure. Yari yicaye mu muryango w'ihema rye ku manywa y'ihangu. Yubura amaso abona abagabo batatu bahagaze imbere ye. Ababonye ava mu muryango w'ihema, arirukanka arabasanganira, yikubita hasi, aravuga ati, databuja, niba nkugiriyeho umugisha, ndakwinginze we kunyura ku mugaragu wawe. Pendant le baptême de Jésus-Christ, nous marquons la Trinité. Igihe Yesu yabatizwaga twabonye ubutatu butagatifu. Twabonye Imana Data ivuga mu ijwi, tubona Yesu wari uhari, tubona n'inuma izamuka nk'umwuka wera. Aha ni muri Matayo 3:16 kugera kuri 17. Hanyuma ahandi
kuri Matayo 28:19 ngo mugende mu isi yose muhindure abantu abigishwa banjye mubabatiza mu izina ry'Imana iry'umwana n'iry'umwuka wera. Bene data, Imana y'ubutatu butagatifu ibaho. Hano hari ikindi imigisha y'ubuhanuzi iboneka mu Wakorino ba 2:13 kugera kuri Wakorino ba 2:13 ngo ubuntu bw'Imana uri muri Yesu Kristo n'urukundo, ubuntu buri muri Yesu bw'Imana buri muri Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana Data n'umwuka wera busabe kuri mwebwe. Amen. Ahangaha dushobora kujya gusobanura none ubutatu butagatifu nk'amazi. Amazi abantu bize shimi bazi ko agizwe n'ibintu bitatu, ibyo bita H2O cyangwa H2O. Amazi rero ashobora kugaragara mu buryo butatu. Ashobora kugaragara nk'amazi ari afatika, ariyo bita physique, ariyo liquide, ariyo glaçon cyangwa vapeur. Amazi ashobora kuboneka muri ubwo buryo butatu. Ashobora kuboneka nk'amazi asukika, ashobora kuboneka nk'ibuye, ashobora no kuboneka nk'umwuka uri mu kirere. Ikindi nababwiye nuko amazi ashobora kumera nako umwuka wera tubone nka kuri iriba rimeze. Rero natwe tuba tumeze gutyo, turimo abantu batandukanye, umuntu afite undi muntu utandukanye, urumva arimo ibice bitatu, urumva, ariko Imana ikagenda yigaragaza. Ikindi kintu cya gatanu twiga hano, tumaze kubona icya mbere ko ari Imana Data, Imana Yesu Kristo, Imana Mwuka Wera, tubonye ubutatu butagatifu. Ikindi twize ni ikintu bita iremwa ry'isi. Twabonye ko Imana yaremye ibintu byose, irema isi n'ijuru, nk'uko twabibonye mu Itangiriro 1:1. Tubona ukuntu Imana yaremye ingabo zo mu ijuru, ari bo abamarayika, ari muri Zaburi ya 33:6, irema urumuri, Itangiriro 1:3 kugera kuri 5, irema umwuka, amazi, ubushyuhe, ibintu byabayeho ari byo muri Itangiriro 1:6 kugera kuri 8, irema ibihe, isi, irema ibintu byinshi cyane, irema ibyatsi. Yose mu Itangiriro 1:11 kugera kuri 12, ishyiraho urumuri, izuba n'ukwezi n'inyenyeri muri Itangiriro 1:14 kugera kuri 18. Imana irema inyoni n'ibisiga byo mu kirere, Itangiriro 1:20 kugera kuri 22. Imana irema n'ibindi birema byose kuri 24 kugera kuri 27. Ikindi kintu twize nanone umuntu ni kimwene Data, tugomba gusobanukirwa naho nicyo. L'homme fut créé à l'image de Dieu. Umuntu yaremwe mu ishusho y'Imana selon sa ressemblance, et Dieu lui donna le pouvoir de dominer sur les poissons, les reptiles. Imana yamuhaye ubushobozi bwo gutwara ibintu byose biri mu isi, nk'uko biri hano mu Itangiriro 1:26 kugera kuri 30, ngo turimo umuntu, ngo Imana imaze kurema umugabo n'umugore, ngo mugende mutware isi, muyimenyereze, mutware ibirimo byose uko bingana. Ngo Dieu donna une seule femme à l'homme, un seul homme à la femme, afin de procréer la postérité. Imana iha umugore umugabo umwe, iha n'umugabo umugore umwe, kugira ngo bayibyarire, bagende buzure isi, bubahirize isezerano ry'Imana. Ibyo tubibona mu Itangiriro 2:18 kugera kuri 21 kugera kuri 25, Malaki 2:14 kugera kuri 16. Umuntu agizwe n'ibice bitatu bene Data. Umuntu agizwe n'umubiri, le corps, agizwe na l'âme et l'esprit. Abatesaloniki ba mbere 5:23, Umubwiriza 12:8-9, Abaheburayo 4:12. Bene Data, wenda reka tubikera ahangaha kugira ngo tubyumve neza, tuzanabisubiramo ibi bice uko ari bitatu. Le corps, umubiri, est la partie qui lie l'homme au monde. Nicyo umubiri ni nawo utuma uhuza umuntu n'isi.
c'est une partie physique tirée de la poussière. Nicyo gice cya mbere cyaremwe mu butaka. Itangiriro 2:7. Le corps a 5 sens. Umubiri ufite ibyumviro bitanu. Murabizi byose. Ufite amaso, ufite amatwi, ufite ururimi kumviriza, ufite ukumva l'odorat, ufite ku ruhu, urumva gukorakora. Izo ndwara zose uko ari 5 ziba ku muntu, nizo zigaragaza wa muntu uri umubiri ufatika. Hari umuntu noneho nka l'âme ni ukuvuga ngo ni ubugingo, la partie de l'homme qui lie son corps à son esprit. Nicyo gice gihuza umuntu w'umubiri n'umuntu wo mu mwuka, ubugingo. La partie qui a la conscience de l'homme. Iki gice nicyo kintu kibamo imitekere, ubwenge bw'umuntu, handi umuntu ahandi atekerereza. Le siège de la personnalité. Niho umuntu mu bugingo, ni wowe uba mu bugingo. Ici réside le moi, l'intellect, l'émotion, la volonté. Ahangaha mu bugingo habamo wowe, habamo imitekerereze yawe, urumva, amarangamutima yawe, hakabamo n'ibyo wifuza, la volonté. C'est cette partie que l'homme, que Jésus est venu racheter sur la croix pour qu'elle reçoive la vie éternelle. Iki gice cy'ubugingo nicyo Yesu Kristo yaje gucungura. Bene data, ibice bitatu mugomba kubisobanukirwa. Igice cya mbere cy'umubiri nicyo gice gihuza uyu mubiri, kiroroshye kucyumva, nicyo umuntu n'isi bihuza, aho ahurira n'isi. Igice cya kabiri ni ubugingo, aribwo wowe ku giti cyawe, niho hatuye wowe, niho hahandi harimo conscience yawe, imitekerereze yawe, ahantu hatuma utekereza, niho haba ubwenge bwawe, niho haba emotion zawe, amarangamutima yawe, niho haba ibyifuzo byawe, kuko uyu nguyu aba ari wowe. Noneho hari ikindi gice bita umwuka, l'esprit, la partie qui a la conscience de Dieu. Nicyo gice kirimo imitekerereze y'Imana, la partie qui communie avec Dieu. Nicyo gice gihuza umuntu n'Imana. Dieu est esprit, alors cette partie de l'homme ressemble à Dieu. Nk'uko Imana ari umwuka, n'iki gice cy'umuntu gisa n'Imana. Niho hahandi muri Yohana 4:23, lorsque notre âme reçoit Jésus comme Seigneur et Sauveur, l'Esprit de Dieu rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Iyo umuntu yakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubuzima bwe, akizera ko Imana yamuzuye mu bapfuye, agakizwa, umwuka w'Imana amuhamiriza ko ari umwana w'Imana. Nibyo biri mu Waroma hariya 8:16. Notre esprit est le siège de l'adoration. Umwuka wacu niho hatuye kuramya Imana, niho hantu bene data tugomba kurinda, niho hantu muri make bene data, kugira ngo tubyumve neza, uyu mubiri wacu nicyo gice gisanzwe, ari nacyo gipfa, ari nacyo gice cy'inyuma tubona. Hakaba igice cy'ubugingo bw'umuntu, akaba ari wowe ku giti cyawe, ahari amarangamutima yawe, aharimo imitekerereze yawe ku giti cyawe. Noneho hari ahandi hantu mu mwuka, aho wowe uhurira n'Imana, aho udiringa n'Imana, aho Imana ikomanga. Hano kuri esprit niho handi hari umuryango, Imana ikomanga ukayikingurira ikinjira, cyangwa Satani agakomanga ukamukingurira akinjira. Nta wundi muntu hahurira usibye Imana cyangwa Satani, bitewe n'uko wakinguye. Noneho icya karindwi turimo kureba hano ni Satani. Satani nabasobanuriye ko ari abamarayika. Satani yari umukerubi. Umukerubi yari umwe mu bamarayika, ni abamarayika bakomeye imbere y'Imana, bamwe baranya Imana amasaha 24. Satani yari umukerubi waremewe kuba umukerubi imbere y'Imana, ko tubibona muri Zaburi ya 33:6, Abakolosayi 1:16. Izina rye ryari Lusuferi, marayika w'urumuri. Akaba ari nkuko tubibona muri Yesaya 14:12.
Ezekiyeli 28:11-19 bamwita hano ngo ni umwami w'Itiro. Aha ngaha baba ngo pardon le roi de Tyr, umwami w'Itiro yaganiye na Satani. Aha muri Ezekiyeli 28:11-19 agerageza kumuganiza. Niho hantu bita tubona Satani ko ahita agaragara muri Ezekiyeli 28:11 kugera kuri 19. Ahandi tukabona ikimenyetso kijyanye n'ubumenyi bw'Imana burwanya Satani. Aha ngaha ku gice cya 12 iyo tuhageze umurongo wa 12 tukabona ahantu Satani yari atuye. Iyo usomye hano ubona uko Satani yari ameze akiri mu ijuru, ugasobanukirwa n'uruhare yari afite. Iyo uhasomye neza ugenda usobanukirwa na Satani uko yari ameze, ukaza gusobanukirwa n'ukuntu yaje kugwa. Uko Satani yari umuntu wari ushinzwe kuramya Imana, yari ashinzwe gushyira uburyo bwo kuramya Imana, music imbere y'Imana. Nagusaba mwene data gusoma kino gice kugera cya Ezekiyeli 28:11 kugera kuri 19, urasobanukirwa na Satani uwo ari we uko yari ameze. Aho Satani rero yaje kujya yahungiye mu kirere, tubibona muri Efeso 2:2 nibwo ubona aho Satani ahunze. Noneho tukajya muri Yesaya 14:12 kugera kuri 14, ubona nanone Satani ukuntu yagiye yishushanya ishusho afite. Muri yo burimwe 6 kugera kuri 12 ubona uburyo Satani yateye Yobu. Muri Zakariya 3:1 n'Ibyahisho 12:10 ubona uburyo Satani ashinjwa. Ni umwanzi ukomeye w'Imana, uko tubisoma muri Petero wa mbere 5:8 kugera ku 9. Hariya ngo umurezi wanyu ari maso ashaka kubaconcomera kugira ngo amurimbure. Satani azarangira azahanwa n'igihano gikomeye cyane, azajugunywa mu muriro nk'uko biri hariya mu Byahishuwe 20:10. Noneho hakaza ubutatu bwa Satani, nabwo ububona hariya mu Byahishuwe 20:10. Ukongera ukabona none muri Yohana 8:44 no muri Matayo 24:23. Ukongera kubona muri Yohana muri Matayo 24:24 nibwo ubona ubutatu bwa Satani. Ikindi cya 9 tuvuga hano ni kujyanye n'abamarayika. Abamarayika b'Imana ubabona mu gice cya 33, Zaburi 33:6, Abakolosayi 1:16 nibwo tubona kuntu abamarayika bahamagawe n'Imana kuyikorera. Noneho tukaza kubona none n'ahandi hantu ibi bibiri bya nyuma abamarayika n'amadayimoni tuzabibona mu kindi gice gikurikiyeho, ariko nabyo ni igice kigize iyi mpuza ya kabiri, iki gice twarangije muri uku kwezi. Bene data, ibi byose mbabwiye ni ibintu twize muri uku kwezi kose bijyanye n'Imana, ni ibintu twize mu gihe gisobanutse bijyanye n'Imana. Ku wa gatatu utaha tuziga ku bintu bijyanye itorero ry'Imana. Noneho mbere yuko tujya ku itorero ry'Imana tuziga abamarayika umurimo wabo neza, twige n'amadayimoni uko yaje. Noneho tubone kwiga umurimo w'Imana. Imana ibahe umugisha. Reka turangirize hano. Mwakoze kandi kwihangana, twafashe umwanya munini, ariko no kugira ngo dushobore gusobanukirwa bene data n'ibihe turimo, dushobore gusobanukirwa n'ukuntu tugomba kurwanya umwanzi watumanukiye. Haleluya. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Amen.